uzitwaye neza kwa nyoko rumutazankoza isoni yego mama w'umuntu uzitware neza mwana wanyu mbabari oya nakibaza mama oya nakibaza nzitwara neza kabisa mwana wanyu nuko rinzana gukumbura pe nakibaza kabisa ako nacyo nacyo gende uje kwa nyokorume uje nyine muri vacances nk'abandi bana wishimye oya nakibaza kabisa nange hano hano nari makume n'abantu bangu Kazungu we ndahamugije nge sindi bubashe kuhagira ndahita njya ku isoko. Nakso uzitware neza mwana wanyu. Oya nakibazo mama nakibazo. Ngabuge. Nakibazo. Mama nagariho twibeshye banzanze nyatari. Niwe wanzanye cyane njye yakuzanye. Niwe wanzanye. Ubwo uratangiye. Uratangiye. Urabona njye nayoberwa kwa musaza wanjye. Oya. Injira, injira. Hasoni. Injira ngubone uri kurenga. It was at this moment he knew. Yokuye ko jikare watinze. Twabanje kunyurana ku isoko. Ngaje ku mungu nabaza ufate breakfast nk'abandi. None se breakfast ubwo ngo. Mungu vafu. Ihut. Jana mundu vafu. Urahita miki? Ukubite fera beton kubita inkoni. Nese mama ko ibintu by'inkoni atabimbwiye. Ndabikubwiye ndi nyokorome. Vakanse niki? Ni gufasha imirimo ababyeyi. Ufasha imirimo ababyeyi? Urafasha inyokorome kafite abakozi. None se akugwa. Jama si vafu. Nyifashe sa sport cyangwa sabe. Koraho karoroshye n'ugira ubwoba. Urakora iki? Vu, manuka. Cyano siwanyu. Ingibira amazi. Ibitagwaza urenze amazi. Sosinorji none wari nyama batabazuri ariko mwenda bizemura umuryango tukoroze byagenda bite rya munyako zakumbaze kizira mucho na muri nyama batabazari we naguru wahantu rumushitse ariko nje yuri anani kibazo cyaganje mu makwe nagiye mburi nyama nyinshi biryo bikanacira Ajiwa mama nama kiri danga tegereza inyama nkatahira kiri dape. Cyo ngikorwa cyo gutwarisha. Umuntu umugabo cyane. Inorje kenshi zo zina ryoshye. Ntabwo nzi kino gizirjo ape. Sanaje kumiya ko nakibaza. Sosiyo nacyo giteye.
izina ryiza ziryoshye. Ah, nanjye gutamika umwana. Bon appétit bébé. Bébé si uno ruhinja. Agari uruhinja ariko akeneye urukundo rw'ababyeyi. Wese umubyeyi wanjije. Gibyuryo. Afande, afande. Wambari nga chika ukunda kugura kanu. Urangura kanu, senje ndika. Nyoka wa mujinga. Afande, afande. Kwa vuga nariku, kwa vuga. Afande. Ngo muhungu wawe ngo arakitsera. Afande, ndese ibyo ntibivuze. Ngo kazungu ngo wamurembeje pe. Cyo se ni ntibivuze. Ibyo ni chikonga. Afande, ariko twavugana. Ndikumva amapeti yawe yose yayamaye banza siza kwisha. Ahubwo niwe turi kuvugana cyangwa ni igipupe. Afande, ibyo ni ndu. Chikonga. Copy that. Sura mu tufafu. Afande, ko Kwani bari kaze pe bari kaze. Ewa natwe wacu nuko nguko tutumeze pe ewa. Kibiryo bitinda gushya. Cye twicari ya kaina sandwich ako mama nakomeye. Mesanze heba neba gusanga uhice tukakomezanya. Eh ako ibiryo biba biryoshye menye ari iyo mpamvu yabyatinze. Cye uri inyama. Ntago shabapi ntago nzikunda cyane pe. Eh ariko zwe zihumura ndumva zwe zihumura. Ahubwo se ukamamiye ko ari gato ubwo karabivanga neza ubgora karabivanga neza n'uzo ni yakunye ongeremo ko kona wonye eh buriya evan sha skubiryo kugira biryohe bigendana no bitetse gena no bitetse eh mama wange arakumbwiraga umwe akambwira ati anko evan afite umugore mwiza eh uteka kabisa se kama mio yaruko garuko munyu buriya munyu ni fresh ako nagasendwa kizemo byabasaho gapavuro nako kakoze kakoze bura rero nagashyiraho kumeza eh nta kibazo kabisa buriya rero anko wanje yano cyadistari numva gato amwita kazungu amwita eh anko wanje buriya ariko buriya twanabanaga aho mu rugo mama ngo yaramunsigira ariko ntigeza nterwa na rimwe eh umva kugira ngo nabyigishe nibyo bambwiraga abimbwiye amwita kazungu ya kazungu eh ibiryo ariko ni sawa ibyo ni sawa ibyo ni sawa kabisa gusa anko wanje buriya ko bamumbiye nabonye ari ibyo nabonye ari ibyo ni umugome oya bura nubwo bavuga ngo njye kora makuru makorora ariko burangiye cyo cyo nzi ko agukunda uzakunda abana ngo kazongo kazongo yo kazongo sa ati ibyo ni sawa take vuba tute niri anko kazungu ntabwo yigeza guterura Nikunsabereza imbere y'umugore wanjye imbere ya tante wawe ukavuga ibyo wishakiye ariko byanashoboka ko ntaguteruye umwana wanjye ngwino guterure ngwino guterure ni ukuri nyabu ngwino guterure pe ngwino kazunga guterure ntago naguteruye umwana wanjye ushaka kumurabika koko gakire basi fata no kwibera gusimbize mwana wanjye Nyakso Urije na gwaitik Zansurize mama wawe rero ubwe ko uruko byagenze neza akira ati kiri buze kugeza mu rugo Fashite kana kaba kawe kibumoso Unaga susugura kopu Yeso Gino zani pasi vavu Merezo no mwere Merezo Fon